Yego. Ariko nka impirimbanyi, nk'impirimbanyi za bagore cyazi igitsina gore na vuga igitsina gore kwe tuvuze igitsina gore ubwo na abakobwa n'abagore n'iki. Yego. Hari groupe yabo rwose. Kunguraniramo ibitekerezo dufite gahunda yo gukoreramo imishinga. Ya ku bintu ugendanye na open mainnet rero. Open mainnet urayibona ute? Kuvuga ngo open mainnet byo nahose mvuga urebye aho umushinga uri kugera ngo dutukiraho ngaho nabwira no kudukurikira muri iki kiganiro kugenda bakareba ikiganiro twashyizeho ejo ni ikiganiro twahawe n'umuvandimwe wacu witwa Emmanuel uba mu Bushinwa. Yes, ura w'umurundi. Nuvuga ngo hari amakuru ejo abashinwa bamuhaye amakuru afite imbaraga abasabaga ngo twese duhagurukire hamwe twumve ko umuntu wese agomba gushyikira GCV bakoma amashyi cyane bati pai mashini ya pai ati ahantu uhagaze bashobora no kukunyaga telefoni yawe bakagutwara umutungo wawe ugasabwa idayo irahagende no bakaho gutwara ndi kubona umushinga wacu wa Pi Network uri kugenda ugera ahantu heza cyane ahantu hashimishije cyane rwose ku buryo nkatwe abantu twatangiranye nawo mu gihe cy'imyaka ine yose umaze turi kubona yuko hari impinduka nyinshi ziri kugenda zigaragara tukabona yuko ibintu biri kugenda bisa nk'ibigana ku musozo. Yego. Yangira ngo urabona muri iyi minsi ko turi gukora update buri kanya muri Pi Browser. Muri Pi Browser bitewe n'ibyo bari kugenda bakoramo bishyashya bari kugenda bongeramo. Ejo bundi mu minsi yashize hari akantu gato kaka app bashyize muri Pi Browser gato kitwa switch. Kuko kaje burabana natubwira ngo amakuru menshi ari ndani arahishe bundi hari tutabona. Twebwe ari ya tubona ni nk'icumi ku ijana. Amakuru yandi ya nyayo ubugari bw'umushinga bwose buhishemo indani. Ya ni ya bakunzi ba Channel yacu twega CTV muraho neza. Ya uyu munsi rero tugiye kugirana ikiganiro numwe mu bapionia musanzwe muzi arabibwira. Ya rimwe na rimwe twakoranaga ibiganiro ariko amashusho atagaragara akenshi. Rero reka tugirane nawe ikiganiro kirambuye ubwo namwe muri kugikurikira ubwo murabona ko yabukereye yambaye imyenda ya Pi, yambaye ingofero ya Pi. Mbega muri make tugiye kuganira kuri Pi ubwo arabibwira. Ngira ngo wakibwira abadukurikiye kuri channel yacu yitwa Twige Isi TV. Yego, murakoze cyane munyamakuru wa Twige Isi TV. Nuko bamenyereye aha ngaha Twige Isi TV ntabwo ndi mushya, amazina ni Donata. Gusa muri uyu munsi murabona yuko nambaye umwambaro mwiza cyane, umwambaro wa Pi Network, agapira keza cyane kanditseho Pi Network Rwanda n'ingofero rwose nziza cyane iri mu ibara ry'umukara yanditseho nayo Pi Network Rwanda. Urabona yuko rwose ibintu bimeze neza, abapionia twifashe neza cyane. Aha, abapionia rero ndi kubona muryoshye cyane, muraryoshye cyane. Ariko muri kwitabira GCV? Yego, niyo ntego nyamukuru. Niyo ntego nyamukuru yo gushyigikira GCV. Kuko GCV ni rwo rufunguzo rw'uyu mushinga. Muri rusange hano tugiye kuganira ku bintu bitandukanye bigendanye na Pi Network ndetse n'ibindi byo mu buzima busanzwe. Buhoro buhoro tuzagenda tubagezaho ibiganiro amashusho agaragara bitewe n'uburyo ki buri wese umwanya uzaba wabonetse. Ya urabona rero ku itariki 14 turi kwitegura umunsi mukuru. Kuri 14 turi kwitegura umunsi mukuru. Ura munsi uri kubona ute? Yego, uriya munsi ku itariki ya 14 yego. Urabona yuko ni umunsi abapiyo na twese twiteguranye amatsiko menshi. Yego. Ni itariki dutegerezanyije amatsiko menshi yego kugira ngo turebe
amakuru mashyashya yego yazasohoka kuri kuririya Pi Day kuririya Pi Day ku tariki 14 umva sinzi nge uko nabivuga buriya bijya bindenga dushyiraho ibiganiro kuri YouTube kuri ishene yacu kabona hari abantu batazi iyo bataramenya aho bivana aho bijya ari nayo mpamvu muri ibiganiro turi gushyiraho muri iyi minsi ndi gushishikariza abantu kurushaho kubwira na bagenzi babo baje bakurikira bira biganiro ndetse rimwe na rimwe turi gushyiraho na audio ku mbuga nkoranyambaga y'igenewe za WhatsApp ibindi tukabinyuza kuri YouTube bitewe n'abantu baba muri leta zunze ubumwe za Amerika Iburayi muri Aziya batubwira bate twebwe ntago twabasha gukurikira ibiganiro byanyu kuri WhatsApp gusa muje munatugerageza natwe mwongere mubidushyirire kuri YouTube abo rero barasubijwe ibyo twarabikoze ibintu bimeze neza ya wabukereye rero ntabukereye rwose ndi kubona umushinga wacu wa Pi Network uri kugenda ugera ahantu heza cyane ahantu hashimishije cyane rwose ku buryo nkatwe abantu twatangiranye nawo mu gihe cy'imyaka ine yose umaze turi kubona yuko hari impinduka nyinshi ziri kugenda zigaragara tukabona yuko ibintu biri kugenda bisa nk'ibigana ku musozo yangira ngo urabona muri iyi minsi ko turi gukora update buri kanya muri Pi Browser bitewe n'ibyo bari kugenda bakoramo bishyashya bari kugenda bongeramo ejo bundi mu minsi yashize hari akantu gato kaka app bashyize muri Pi Browser gato kitwa switch niba ntibeshye kitwa switch ubundi kamazemo iminota itarenze 10 ariko aba hari abantu b'inkwakuzi urabona ku isi yose tuba turi muri app zacu tureba ibyo turebamo hari abantu bese bakarya shoot screen barakaduha mu developer waje kumbwira ngo bo muri application zabo z'aba developer ngo bo karimo kahamye bo kagumyemo twe bahise bagakuramo okay yazi basanzwe bo kavuyemo ariko ngaba developer buriya ngo kagumyemo kagumyemo okay ariko urabona ko ibintu biri gushyuha abantu nabonye muri iyi minsi wambwiye ko hari abantu benshi bakubwira ngo barashaka kwinjiramo buriya byatewe n'iki bari abantu yego abantu bari kwinjira kuri Pi Network ku bwinshi wenda impamvu nyamukuru zituma abantu bona babishishikariye cyane ni nk'aya ma event ari kugenda aba kuko ari ama event ukagenda aba abantu babagenda basobanukirwa ese ibintu abantu barimo bimeze bite ese uraranka kuri ya ira event yari yabereye hariya Kigali Rugende hariya ni mu kibuga kinini aho imodoka zabaga ziri hirya no hino sibona ibintu biri kuhabera hanyuma buri muntu wese akabasha kugira amatsiko ese bari abantu ibintu barimo ni ibiki bishyushye kuri iyi kuko nabashije kuganira n'abantu benshi bari babitabiye iya event bambwira ko bamaze kubivamo abantu bagendaga babatangira kumayira bababwira ngo babafashe nabo babashe gufungura Pi n'uburyo nubwo babyifuzaga gutyo ntabwo abapiyoniya nabo bari bari maso kuko bavugaga bati ahantu uhahagaze bashobora no kukunyaga telefoni yawe bakagutwara umutungo wawe ugasabwa nayo irahagendeye noneho bakagutwara nabo bagacaho birukanka ntabwo babashaka kubafasha abantu benshi bari kwibaza ati pi kuko hirya no hino imyambaro ingofero muhamwabukere abantu hirya no hino aho umuntu anyuze pyiriko abantu bamaze kuyimenya paye abantu bamaze kuyimenya aho unyuze abantu bakubwira ati komera muvandimwe aho unyuze wambaye umupira wambaye akagofero ufite akarango ka paye abantu bagenda bagusuza inzira zose ati komera muvandimwe aho unyuze mu mujyi ahantu hose urabona ko paye imaze kuba ubukombe ejo nibwo nari mfite ya mashini yanjye yayindi naguze muri Pi Network yego nari nayijyanye ku kazi nayijyanye kuko hari abantu benshi dukorana nyine ku kazi babonaga ibyo ndimo bakavuga bati ibi bintu ni iby'imbura mu mara ibintu ni bya bindi bidafite epfo na ruguru mbega utakuramo n'amafaranga yo kugura bombo kagira inkuru y'izu ubwo naragiye mashini ndagenda nyigeshesheyo nyiyinjirana bamwe nyine mu bo dukorana bari baba barabashije kwitabira umushinga no kuwumva bahise nyine bakoma amashyi cyane bati pi mashini ya pi
nuko abandi nabo baza bavuga bati cya bintu se bya bintu ni ibintu bishobora kuvamo n'igikoresho kimeze gutya ukaba wabasha bajya kuri machine babona machine muyirebe machine ubwo muri make ntabwo bizeraga ko payi yagura igikorwa igikoresho runaka yego abantu bumvaga yuko payi wenda ari nk'ikira kantu kaho ngaho koroheje waguramo wenda nka kabiswi se ngakaramu mbego utuntu twaho nyine tudafite umumaro payi rero urabona ko ni amafaranga ahantu hose iri kugura ibintu bitandukanye haba mu Bushinwa muri Malaysia ibega n'ubwo ngo payi iri guhindisha isi umushyitsi ngira ngo tukiraho ngaho nabwirana no kudukurikira muri iki kiganiro kugenda bakareba ikiganiro twashyizeho ejo ni ikiganiro twahawe n'umuvandimwe wacu witwa Emmanuel uba mu Bushinwa uraho mu Burundi nuvuga ngo hari amakuru ejo abashinwa bamuhaye amakuru afite imbaraga amakuru ashimishije amakuru meza cyane mbega ku buryo ki buri wese ariko nagenda yumve ni ikiganiro cyiza cyane gishimishije kuko Emmanuel aba mu Bashinwa barakorana barahorana uriya mushinga nawe Emmanuel ubona yuko ari umuntu ubufite amakuru yimbitse mbega afite we yakuye hazima kandi urabona kuri yahorana n'abashinwa abashinuzi ko uriya uriya mudamu Fani ni hano ni yavuka sibyo na Doris yine afite inkomoko mu Bushinwa uri kumva rero bariya kugira ngo babone amakuru yimbitse bo birashoboka kuba baturusha birashoboka kuba baturusha kubona amakuru yimbitse kuko nubwo ngo abantu benshi buri umuntu niba avuka ahantu abafite abantu baziranye nabo bari muri uwo mushinga kuba rero yabibira ku makuru arinda ni gato biroroshye kurushwa twebwe twayabonaho kuko kaje burabana natubwira ngo amakuru menshi ari ndani arahishe bundi harayo tutabona twebwe ariya tubona ni nk'10% amakuru yandi ya nyayo ubugari bw'umushinga bwose buhishemo indani ya niki rero niki wabwira aba pioneers ziba badamu ejo mwaremwe ejo mwa ku itariki 18 z'uku kwezi mwari mufite umunsi mukuru w'abadamu hari cyo wahuzaho na payi mwawitwayemo mute ese mwatekerezaga kuri payi cyangwa uriya munsi mwirebyeho nk'abadamu payi murayi ntihagira waramaye ninze se mwagiye mu kirori mwibagirwa payi oya ejo kuri rya munsi mukuru w'abadamu y'amakuru wa Twix TV yego munsi mukuru w'abagore wari umunsi mwiza aho ibintu byabigenda urumva nanjye nibwo nari nashyize ku mugaragaro ya mashini yanjye naguze muri payi network nk'umuntu w'iki nk'umuntu w'umugore nk'umuntu w'umudamu urumva yuko niteje imbere mu mafaranga muki mu ifaranga rya payi network ubwo rero nashyira ku mugaragaro mbabwira uburyo kiyabonetsemo abadamu barabyitabe cyane aho ukorera babyakiriye bate babyakiriye ubundi byari byishimo bihambaye kuko nakubwiraga ko ni ibintu abantu bumva biyumvishaga yuko bitabaho kuko utayo payi mininga kuri telefoni nta kintu wayitakajeho nta kintu nta mafaranga ntabwo umuntu yiyumvishaga yuko yava mu gikoresho nka kiriki ubwo ejo nuko bayibonaga abantu abatari barafunguyemo akabama akawunti nahise mfata umwanya bose kubafunguriramo amakawunti baravuga bati bya bintu bifite umurongo bya bintu bifite gahunda natwe mutwereke ukuntu bikorwa hanyuma natwe tujye mu murongo wanyu yego bivuga ngo uyu waraba ugerageza kubafasha kuko uyu mutungo uwumenye ntugerageze kuwereka kuri bagenzi bawe nabo ngo bagerageze ariya mahirwe ngira ngo bazagufata nk'umugome nk'umuntu mubi wamenye amakuru ntuyabasangize ndizera neza ko rero harimo abenshi bamaze kwitabira ku mayininga payi bose hafi ya bose barimo yego bose umaze kubereka mashini umaze kubereka mashini iyo nkuru amaranga mutima wababonanye nayahe
amaranga mutima yari menshi cyane kuko mashini nyinjirana nari nambaye n'umupira wa Pay Network. Eh, wawujyanye mu kazi? Yego, nari nawujyanye mu kazi kuko njyewe nabwiye yuko iyo ndi kuvuga Pay Network cyangwa iyo nambaye imyambaro yayo ntaso nibintera. Okay. Kuko nzi akamaro ka Pay Network. Nari nambaye umupira wa Pay Network na mashini ndayise mu gakapu, hanyuma mashini ubwo ngezeyo nyikuramo. Hanyuma nyikuyemo bose ahita bavuga ngo pay. Ati wow. Hanyuma abandi nabo batari babirimo nabo basa bavuga bati se n'ibiki bimeze bitati, ibi ni bya bintu byanyu mujye muhora muturi kubaseka ngo muri ku mayininga ngo ni ibiki by'amabuye mucukura kuri telefone. Ubwo bivuga ngo bakubonye nk'icyamamare muri make nk'impirimbanyi muri Pay Network. Muri Pay Network. Ibo se basigaranye ubuhe butumwa? Ubutumwa urabona barasigaranye ubuhe butumwa kuri icyo gikorwa waberetse? Urumva cyavuye kuri Pay Network. Umuntu ahita kuraho ngaho nta nubwo biba bikiri ngombwa ngo ugire icyunga cyangwa ugire icyo iki. Ubundi bikorwa bihita byivugira. Yego. Yangira ngo rero nyine ngo twabivuze muri Pay Network ibikorwa birarimbanije. Bari kubaka, bari gukazira. Ya amakuru yo ni menshi, muri iyi minsi arahari ni menshi, natwe kandi twiyemeje kuyabagezaho uko dushoboye. Twavuze ko tuzayabasangiza ahashoboka, haba kuri WhatsApp, haba kuri YouTube, dukomeje gushyiramo akabaraga kugira ngo nihagire usigara. Ndetse n'aba badafite groupe WhatsApp babamo, nabo tugerageza kubaha amalinki tuyanyujije muri description z'ibiganiro tugenda dukora cyangwa se muri comment cyangwa se n'abatwandikiye kuri nimero zacu za telefoni, nabo tugerageza kuzibaha. Ya turizera neza ko rero nta numwe rugusigara mu makuru. Niki wabwira abantu mu gushyigikira GCV n'umumaro wayo mu minota mike cyane, nibura nturenze nk'umunota? Tawashobora no kuwurenza kuko ngiye kuvuga gushyigikira GCF ibintu biba ari byinshi byo kuyivugaho. Kuko ubu gutya turi gushyigikira GCF nta nubwo twareka gutera ibuye abantu bakomeza kuduca inyuma bagenda icyakindi twise ngo ni ukokesha Pay. Yego. Ugasanga Pay barimo kuzipfusha ubusa ku giciro giteye isoni n'agahinda. Giteye isoni n'agahinda. Mu gihe abandi bari gukoresha GCF bo bagaca inyuma bari kwikorera ibindi byabo. Okay. Abo bantu rero ntabwo twabura kubamaganira kure rwose yuko bari kutudindiza muri uyu mushinga wacu wa Pay Network. Twabasabaga ngo twese duhagurukire hamwe twumve ko umuntu wese agomba gushyigikira GCV kuko buri wese mu bushobozi bwe. Ntabwo bisaba ngo umuntu ni umucuruzi, ntabwo bisaba ngo umuntu niki, kuko nta muntu n'umwe wabura akantu k'agakoresho kari aho ngaho yabasha gukoresha kugira ngo ashyigikire GCV. Kandi nanone wenda iyo turi kuvuga kuri GCV kuko ni ikibazo bajya bakunda kumbaza cyane bati GCV ubundi muvuga muhoramuvuga ubundi GCV ni iki? Yego. Ni ukuvuga ngo abadukurikiye bakiri bashya muri uyu mushinga twabibutsa yuko GCV ni kiriya giciro, ni kiriya giciro cy'ibihumbi 314 n'ijana na 99 by'idolari. Yego. None icyo giciro kikaba ari cyo cyifuzwa ko Pay Network ya imwe yaba ivunja cyangwa se yabihagaze. Yego. Noneho kwa timu yo ikadusaba ko natwe noneho twagishyigikira tukemeza niba icyo giciro kidushimishije. Yego. Noneho tukagikoresha iwacu hirya no hino duherereye, noneho bakareba bati babapira na koko igiciro twabashyize mu ntoki nabo bari kugikoresha neza nta kibazo baragishyigikiye. Noneho kwa timu yabona ibintu bimeze neza bihagaze neza nayo ikavuga iti cya giciro reka tukemeze abapiyona bacu babonye yuko kimeze neza, noneho reka tugire ibiki, reka tukemeze. Ati muri make bamaze no gukura mu mutwe, bamaze gukura mu mikoreshereze ya Pay Network, n'icyo giciro baracyemera, bamaze kugisobanukirwa, reka none tukibemerere nk'abantu bakishyiriyeho. Burana muri make n'icyo kintu dutegereje ngo igiciro cyo kugenda gikoreshwa hirya no hino muri local areas mu bice abapioniers bagiye baherereyemo kandi abantu bari kubyitabira. Gusa nyine dukomereza tunarushaho gushimira Jabosko uri kugerageza kuyobora aya ma event
ndetse n'abandi nka Showam. Showam nawe turagushimira cyane. Mukomerezaho gushishikariza abantu kwitabira ibikorwa bigendanye na GCV. Bariya bagabo urabona yuko ari abantu b'impirimbanyi. Ni impirimbanyi. Kandi ari umuntu ubona abantu bahirimbana muri ibi bintu akagira ngo wenda se nukwishyanwa nukwigira iki. Ariko ntamenye yuko muri kwa guhirimbana kwabo ariko nawe azabonera iki inyungu ari wo umushinga ibyo nawe ari kumayininga bizamugirira akamaro bitewe na babandi bagize ibiki batanze kwitanga kwabo. Yego. Okay. Buriya nuvuga ngo GCV akarakajambo GCV abantu baba bibaza ngo kavuze iki ariko nta kidasanzwe GCV bivuze Global Consensus Value. Yes, igiciro kiba kiri guteganywa. Nuvuga ngo ni igiciro kiba kiri guteganywa, ni igiciro kiri guteganywa ku rwego rw'isi Pi Network imwe yagura cyangwa se yahagarara. Ya aba pioneers rero bashya urababwira iki batamenye Pi? Urababwira iki? Bari kumenya izi nkuru bari urababwira iki? Ntabwo twavuga ko ari abapioniya ni abantu bamayininga bafite Pi muri telefoni yabo bamayininga mbega. Hari abashya ariko bazifite badafite batabyitayeho. Uri kuvuga abashyashya. Hari abantu bazishyizemo ari n'abashya ariko mbega ntibabyiteho cyangwa ntibabikuraje. Nibo nashatse kuvuga. Ngo ni mushya ni umupioniya. Burya nawe yita yitwa umupioniya nyine apfa kuba yayifunguye. Ariko bitewe na no kuba ari mushya simbizi ugasanga nta bihaya agaciro nta mayiningiye kugihe nagize umwete wo gukurikirana amakuru mwene uwo muntu wamubwira iki cyane cyane mushya uko umaze mwigihe we ntabyo namubwira nta n'ikindi kintu narenza kuko ntacyo ayobewe icyo yaba adakora yaba yarakirengagije ku bushake. Abashyende uwo muntu mushyashya nyine icyo twamushishikariza ni ukumenya yuko uyu mushinga arimo ibintu arimo ari ibintu bifite umumaro bishobora kumuhindurira ubuzima ku kigero atari yiteze akabiha agaciro ahubwo kurusha ibindi bintu byose aha agaciro. Amayiningira ku gihe yuzuza ibisabwa. Ama verification akayuzuza ibiki byose yaba atabishoboye atabizi akegera umuntu yizeye kandi ubishoboye akamufasha. Ya ku bintu ugendanye na open mainnet rero open mainnet urayibona ute? Kuvuga ngo open mainnet byo naho se mvuga urebye aho umushinga uri kugera n'ukuntu ibikorwa biri kugenda byihuta za steri zo zikaba zitemo ziziziki urabona yuko ni ibintu nyine ni ibintu biri kugaragaza biri gutanga icyizere cyiza ko muri uyu mwaka Pi Network ishobora gufungura imiryango. Urabona ko akenshi proposal iri hagati y'itariki 14 z'ukwa gatatu no hagati ya 28 z'ukwa gatandatu uyu mwaka 2024. Nuvuga ngo muri make niho hantu twiteguye ko open mainnet ishobora kubaho kandi ari uko za conditions zose batubwira zuju unamvu natwe rero muri muze mu bintu bigendanye na GCV turi gushyiramo imbaraga wagurisha mugenzi wawe ikibiriti wagurisha mugenzi wawe urushinge yagasaha se singombwa ikintu kinini tuyitabire kugira ngo tugere ku ntego twiyemeje atwe bwa pioneers ndetse na kwa team. Ikiganiro tugisoreza hano ibyo kuvuga rega n'ibyisho y'isi uri kuvuga kuri Pi ishobora no kuvuga iminsi ngahe igashira. Yego. Ariko uyu mushinga ni umushinga mwiza ni umushinga rwose ushimishije ku bundi ruhande buri wese adakwiriye gucika buri wese atakwiriye kwirengagiza cyangwa ngo acikane. Suhuza abarundi mu cyo baherereyemo za kanyosha zahe abarundi baradukurikira cyane. Abarundi baradukurikira cyane inshuti zacu rwose z'akadasohoka bakurikira ibiganiro byacu cyane. Abaherereye Bujumbura za Kanyosha za Bururi muri uno mushinga ubona yuko bari gukora ibitangaza bari gukora cyane bari kugushyigikira. Abarundi bari kugerageza yego bari gukora indirimbo bari kuzikora
natwe nk'abanyarwanda tugiye kugerageza ego indirimbo indirimbo turi kugenda tugerageza yuko yakuzuza ibisabwa abakongomani wabonye umuturika w'indirimbo bakoze zo wundi abakongomani babonye baraba mama Denise bwose mama Denise goma turagusuhuje cyane urabona yuko abirimo neza mama Denise umudozi w'umudozi utoda imyenda agashya birango bya Pay Network bose uragenda kakutse turagusuhuje cyane bravo hanyuma ukishyura kuri Pay urabona ko mama Denise muri iriya ndirimbo amashusho ye aragaragaramo cyane n'iriya timu ye turabashimiye mu gushyigikira GCV nabandi turabakeneye muri uriya murongo dushyire mu imbaraga dushyigikire GCV yaba cyane cyane ku buryo bugaragara abarundi bari za Kirundo mwaro mu Bururi ahandi ne za Ngozi Kirundo Bujumbura mwese turabasuhuje cyane abakongomani namwe turabasuhuje muradukurikira cyane ndetse n'abagande n'abatanzania mwese bravo turabishimira ibihe byose n'abanyarwanda mu turere aho muherereye hariho hose uhereye Rusumo ukagera Rusizi ukava Nyagatare ukagera Rusizi Rubavu impande enye zose z'igihugu uburasirazuba uburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali mwese turabasuhuje cyane mwitabire GCV mwitabire ibikorwa bya Pay Network kuko ni ibikorwa by'akadasoka ibikorwa byiza cyane ya rero ubwo twasezera ku bari badukurikiye yego twumva twasezera ku bari badukurikiye yego ariko nk'impirimbanyi z'abagore cyazi igitsina gore navuga igitsina gore kwe tuvuze igitsina gore ubwo na abakobwa n'abagore yego hari groupe yabo rwose kunguraniramo ibitekerezo dufite gahunda yo gukoreramo imishinga y'igitsina gore gusa yego ubwo se ubwo muzahura mute dura kuri dufite WhatsApp group tuzagire ngo tubanze twegeranye hanyuma y'ibyo hazabaho no guhura kw'abapioniya b'abagore rwose none ubwo iyo link bazayibone bate ku buryo bworoshye urwo rubuga bazarugiramo bate ku buryo bworoshye urwo rubuga umuramuraza gukurikira cyangwa umukobwa uraza gukurikira ikiganiro yego ashobora kukwandikira washobora kukwandikira agusaba wowe uraduha link tuyishyire muri iki kiganiro nabwo oya ntabwo link republic kuko kubera iki tari public link umashije kuyishyira no mu kiganiro abagabo nibo bahita bubi baza bayitraining nicyo gituma link agomba kunyura mu gikari hanyuma akadusaba tukabona no kuvuga ngo wakisanga kimwe cy'akabiri ari abagabo kimwe cy'agatatu ari abadamu niyo mpamvu mutabaha link muri ubwo buryo oya ntago link yaza hano YouTube ahubwo link none se cyaba cyiza wabahaye nimero yawe bobo bakamukazanya muvugana wakumva ako se wakumva ari umudamu oya ndabumva ntago kuriya mu gikari bwo yapfa kuza kujijisha nimero ya telefone ya WhatsApp ni 0725 25 26 19 hanyuma akatwandikira akaza tukamushyira muri urwo rubuga rwitwa Boss Lady iryo zina ko numva rirenze iri zina rirakaze Boss Red muzongera akantu ka Pay Network ariko kugira ngo bihure nawe kare Boss Red Pay Network okay kwari ni groupe y'umuturika inyuma ngo iyo groupe muzajya muhuriramo yitwa Boss Red Pay Network muri gupanga imishinga semeze uri gupanga harimo imishinga none se kukimwironza kubera ikimwironza ntabwo ari ukwironda ntabwo ari ukwironda kuko n'izindi mbuga zose tuzureho nta kibazo urwo nuko ari urw'umwihariko rwacu hari agashinga kacu gahuza igitsina gore gusa dushaka nta gitsina gabo na kimwe kizahegera aho nta gitsina gabo kizahegera igitsina gabo namwe mushobora kuzakora umushinga wanyu w'igitsina gabo namwe mukaduyesa nta kibazo nibyo ubu nta n'inama z'abagabo mukeneye inama z'abagabo abakunzi bacu bakeneye
irebye nkuri ya kuri ya mukobwa rwose witwa Sandrine ariko nabwo urushaka ko dusoze ikiganiro ureka dukomeza tuvuge nyine iyo urete mura mukobwa umuntu tumwe yego Sandrine ari uramuzi muri pilot kwa kwa Sandrine ndamuzi cyane ubona yuko ari Impirimbmanyi ni Impirimbmanyi muri pay network urabona rero twahuriye ku rubuga rwa Red Boss rwose tuba turi guhirimbana tuzakorera ibintu byiza cyane kandi byingirakamaro. Aha, abakunzi ba Shene yacu twiga isi TV mureke ikiganiro tugisoreze hano tugiye kuvuga tugiye kuvuga byose ntabwo twagisoza iminota yatugendanye kuko dufite ibindi tugiyemo ya muri make rero sezera abari badukurikiye kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Yego, abari badukurikiye rwose bakoze cyane kuri Twigs TV mwakoze kubana natwe turabakunda n'abagaciro kuri twe gusa bibuke gukora subscribe like share and comment. Ya byiza cyane rero byiza cyane natwe turagushimiye ku kiganiro uduhaye kandi twizera neza ko igihe cyose twaguhaye ubutumire utazaya ushidikanya kuhagera cyangwa sutinda kuhagera ngo uganirize abapiyoni. Gushimiye cyane rero. Yego, nzajya mbita rwose igihe cyose muzajya munkenerera ndahari rwose nta kibazo. Aha, rero ugire ibihe byiza. Ugire ibihe byiza, turagushimiye cyane. Bye bye. Ciao ciao abari badukurikiye. Nicola Cocalise Fantastic. Disons merci. Merci à Nicolas. Merci encore.